Mwabibonye ikipe ya APR y'abagore nkuko byari byitezwe niyo yegukanye igikombe cya championnat y'icyiciro cya kabiri itsinze ikipe ya Forever ibitego bitatu ku busa ibitego byose ni hat-trick ya rutahizamu w'imbabazi za Ward wagiye anitwa neza mu cyiciro cya kabiri kuko niyo maze gutsinda ibitego byinshi ni wagiye aheka ino kipe agenda yizamura uyu munsi yongeye kwigaragaza atsinda ibitego bitatu byombi byose byabonetse mu gice cya mbere ni APR Women Football APR Women Football Club itwaye igikombe idatakaje mukino numwe ko mukino yose yakinyuretse umukino umwe yanganyije busa ko sindi mukino yose yarayitsinze urebye ni ikipe yari ifite abakinnyi biganjemo abakiri bato mwababonye abantu bona ko harimo hagati y'imyaka 17 na 22 numwe 22 urebye nicyo kiciro ikipe ya APR yari iriho ikabizamutse mu kiciro cya mbere imaze imyaka 2 mu kiciro cya kabiri yaje umwaka ushize ariko isa nkaho itafite gahunda yo gukompeta uyu mwaka isa nkiyongeremo ingufu gatoya izamuka mu kiciro cya mbere isanzemo amakipe akomeye asanzwe ari ibigugu nka za ISD Kigali amakipe nka Rayon Sports amakipe nka Inyemera na za APR ariko nkuko ubuyobozi bw'ino kipe bwabitangaje duhereye kuri chairman wayo yavuze ko intego zabo batagiye guhita bahindura ibintu byinshi ngo bahite bipasa muremure bagore abakinnyi b'abanyamahanga nkuko Rayon Sports yabikoze bagiye gukomeza ko bakina umupira bashingiye ku bakiri batoya bazamure bano bakinnyi bafite impano ku buryo umuntu atahita yitega ko umwaka utaha bazahita batwara igikombe nkuko byagenze ku kipe ya Rayon Sports gusa avuze ko bazakomeza gushyigikira ino kipe by'umwihariko bano bakinnyi bakiri bato bakabaha motivation bakongera imbaraga muri academy ndetse ikipe ikintu gikomeye cyane chairman yagarutseho nuko ikipe izaguma kuba ihuye aho isanzwe inakinira hariya kuri stade ya Kamena bitandukanye n'abagenzi babo cyangwa se basaza babo bakinira hano kuri stade ya Kigali I Nyamirambo mu mujyi wa Kigali kugira amagingo bazakomeza abarizwe aho babarizwaga bakomeze uko bari bameze ariko tuzabumbwiramo imbaraga ku buryo baba bari mu competitive ariko nabyo tuzabitwara buhoro buhoro nta kitwihutisha mu kubaka ikipe ariko byo kongeramo imbaraga byo tuzazongeramo imbaraga haba mu bakinnyi haba no muri staffing byose turebe ko twubaka ekipe iri competitive yahatana na bagenzi babo ndumva natwe n'urwo rwego twifuza kuba twaba turi mu ba competitive kurusha byumwe ariko mutwaye igikombe umunsi umwe nyuma yuko ekipe ya Rayon Sports mukeba itwaye igikombe mu kiciro cya mbere mu mwaka wayo wa mbere se twavuga ko muzazamutse mugiye gurayo nabo musanzwe n'undi muri abakeba mu mukipe z'abagabo mugiye gukora iki se namwe intego ziza bari gutwara igikombe mu kizamuka ubwo bukeba tuzabubona cema kare nigeze gutekereza ubukeba njya numva muvuga nkibaza aho buturuka kwanza ese ubukeba sinzi nicyo binavuga adversaire asa aze ko ari ibindi bamwe ari kubikomba 20 ndio gikombe bitandatu mukunda kugiranya ibintu bitagereranya nimbwa kunda kugiranya ibintu bitagereranya ariko ni adversaire ibyo biba nibyo kuko ni ekipe twubaha ubundi ifite abafana ifite abantu bayikunda ni ekipe aba byiza natwe tuze tukakina nabo ntago twe tusayena mu buryo twirukankana nabo twabikora twabikora kandi twanabishobora ariko dufite uburyo dushaka kubaka ekipe y'abana ariko tukayubaka muri politiki tumaze imisimo y'abana cyane biganjemo ku buryo twagira ireme ridashingiye mu byo kugura abakinnyi cyane ibyo byo guhurira nabo tuzahura nabo tuzatana nabo nimba mwarebye ko abana bakina mukareba occupation de terre yabo urabona ko ari ibintu bishimishije bishaka ko tukomeza kubafasha bakiyubaka cyama ni maraso mashya mushobora mwabuze ko mushobora kongera muri ekipe y'aba bakobwa dushobora kubonamo n'amasura y'abanyamahanga y'abakinnyi b'abanyamahanga ntago turabidesida ntago turabitekereza turabitekereza ntago turadesida aho tuzavana ingufu tuzazongeramo ariko ntago dutekereza no kujya muri ariya makipe gushakamo abakinnyi na gato pe twabikora tubifite ubushobozi ariko ntago tubishaka na gato pe tuzishakamo imbaraga zacu tuzashaka ko twiyubaka ushake ko twubaka twubaka aba bana kuko aba bana uko bareba waba waciye intege uzanyemo ingufu uzanyemo abantu benshi cyane waba waciye intege ntago waba wubaka umupira
ni kipe rero ubwo ngubwo iyonje kugaruka mu kiciro cy'ambere ntago wenda kuva yaramaze igihe kinini kina mu kiciro itahagari nako abantu bari bazi ko ari bwo bwa mbere kiza nimwe mu cyafite ibikombe byinshi bya championnat hano mu Rwanda kuko ikurikira AS Kigali ikaba ifite ibikombe bitanu bya championnat ariko ikaba yaraje guhagarara ku buryo butasobanutse imara imyaka irenga 10 itagaragara mu mikino ikaba yaraje kugaruka mu kiciro cy'akabiri umwaka ushize nyine ubwo ari kumwe n'ikipe ya Rayon Sports ariko ikayisigamo ikazamuka ubwo kurundi ruhande rw'ikipe ya Forever nayo ni ikipe mwabonye ikipe yambara icyatsi n'umweru abantu benshi kuyibona wenda bahise banayihuza n'ikipe ya Kiyovu Sports byaranavuzwe ubwo ino kipe imaze imyaka 3 yari imaze imyaka 3 mu kiciro cy'akabiri yashingwaga yaje no kwerekanwa hano abantu bavuga ko ishobora kuba yahaba igiye ku ikipe y'abagore ya Kiyovu Sports kubera ko icyo gihe Kiyovu Sports arimo ikina initwara neza kandi ikipe isohokeye u Rwanda ibifite ikipe y'abagore abantu barabyitiranyije bavuga ko ino kipe ya Forever nayo ishobora kuba ari ikipe ya Kiyovu Sports ariko ntabwo ariko bimeze nko kumwe nabonye na chairman wayo akaba ari honorable Saidati uretse kuba ari umufana wa Kiyovu Sports ariko ni ikipe ye yishingiye avuga ko yanamuguye mu cyiciro cya kabiri ubu rero haje kuza andi makuru kuva championnat yagera hafi isigaje nk'imikino 5 ngo irangire haje amakuru avuga ko ino kipe ishobora noneho kugurwa n'ikipe ya Police nayo ifite amahirwe yo kuba yasohokera u Rwanda mu gihe yakwegukana igikombe cy'amahoro abantu bakavuga ko yahita yitabaza ino kipe y'abagore nk'uko kafu ibisaba ikaba yafata ikipe ya Forever gusa umuyobozi w'ino kipe yaba honorable Sajat uko abitangaje ntabwo bihakanye cyane n'ubwo byemeje aravuze ati ubundi ikipe imeze nk'umukobwa mwiza kandi umukobwa mwiza abarambagizwa na benshi uyu munsi ntabwo dufite yo kwigurisha ariko nta wamenya icyo dushaka nuko dushaka kubaka ikipe ikomeye ku buryo uretse no mu Rwanda no mu mahanga n'abakinnyi bacu bagurwa ahantu hariho hose ariko akantu yavuze gakomeye nuko yavuze ko ikipe yamuguye mu cyiciro cya kabiri kuba yari wenyine akayitaho wenyine agatanga amafaranga wenyine ibi ngibi bikwereka ko binashoboka ko mu cyiciro cya mbere kuko niho bigoye kurushaho bishobora kuzamusaba izindi ngufu ariyo mpamvu wenda ayo makipe yaba Police cyangwa se ikipe yashaka kugura ino kipe y'abagore ya Forever mwabonye akinaga na APR ishobora kuziramo ku kijyanye n'icyo uvuze ko tuzayiha Police ntawe turaganira kugeza ubu gusa iyo ikintu kiri ku isoko ari cyiza ntawe ubura kukishimira ubura ni nk'inkumi irambagizwe nta gahunda nari nagera yo kuba narekura Forever ariko ku bwanjye numva yakina kandi igakomeza kudushimisha nk'abanyirayo ndetse n'abandi bayishyize kuri uyu munota wenda turimo kuvuga ibyo kujya mu cya mbere turavuga n'uburyo bwo kubaka ekipe ntitwanabura no kwifuza ko itanagurirwa mbese yagurirwa no mu mahanga so igihari rero ni ugukomeza kuyubaka kugira ngo n'undi wese wayifuza cyangwa n'uwakwifuza umwe mu bakinnyi dukomeze twubake dufite abana bato dufite n'abarumuna babo twicyo dushaka no kuzamura football feminine muri rusange ngo no gutegereza ikizavamo cyane cyane ko hakiri iminsi ngo champion y'icyiciro cy'ambere mwaka utaha yongere kugaruka